buri munsi uhitamo nibuza abo umukene cyangwa umukire mu gihe kizaza. Akenshi ibi ni ibintu ukora nkana cyangwa se ukabikora utabizi bitewe naho wakuriye n'imyumvire wahakuye. Iyi video ugiye kureba iraza kugusobanurira impamvu abantu bamwe birangira bakennye abandi bakize, maze nawe umenye icyo wakora kugira ngo amahitamo ya buri munsi akugeze aho wifuza kuba. Icya mbere ugomba kwitondera ni uguhabwa inama zijyanye n'amafaranga, ariko izo nama ukazihabwa n'abakene. Wabeshywe kuva kera ko kugwiza ifaranga bigusaba akazi keza kaguhemba amafaranga menshi. Sosiyete ishyira benshi mu myenda binyuze mu mashuri ndetse n'ibindi, nko kugura amazu ndetse n'amamodoka ku nguzanyo. Ukuri ni uko utazigera ukira ukorera undi muntu. Ikindi wigisha inama zijyanye n'amafaranga kandi ubizi neza ko nabo ntayo bagira. Ugisha inama abantu bamaze kugera aho bashaka kuba. Shaka inshuti zifite icyo zikurusha, zateye intambwe utaratera cyangwa wenda gutera. Mbwira abo mugendana nkubwira uwo uriwe. Niba inshuti zawe eshanu ari abanebwe basinda kandi ntacyo bagezeho, nta kabuza ko nawe uri uwa gatandatu kuri urwo rutonde. Abakene bakunze gushyira ibibazo bari kunyuramo ku bandi. Ongera ubumenyi bwawe mu kintu gishobora kugurwa kikaguranwa amafaranga. Ikibazo ukwiye kwibaza ni iki? Ni ubuhe bumenyi mfite? Ese ubu bumenyi abantu biteguye kubwishyurira amafaranga angana iki? Uri umunyamahirwe kuko uyu munsi ushobora kujya kuri interinete ukiga ikintu icyo ari cyo cyose. Mu gihe nk'iki turimo, kubinjije inama hitamo. Icya kabiri, gutegereza amahirwe. Nta muntu n'umwe uzagucungura. Yesu ntazamanuka ngo akwishyurire inzu, umuriro cyangwa se amazi. Ubuzima ni nk'umukino. Icyo abakire bakora ni ugukora ibishoboka byose kugira ngo aho bafite imbaraga bazongere kugira ngo binjize menshi. Bagafata ingamba zihamye, bakitegura kandi bagakora cyane. Mu gihe abakene bo ejo hazaza habo baharekera amahirwe cyangwa Imana nk'uko bamwe babivuga. Umunsi utangira kurekera aho gutekereza no gutegura hazaza hawe ni wo munsi ubuzima bwawe buhinduka uko bwishakiye. Fata ubuzima bwawe ubuyobore, ubuhe icyerekezo kugeza igihe intsinzi izaba ari cyo kintu cyonyine gishoboka. Iyo wamaze guhinduka umuyobozi w'ubuzima bwawe, nta mahirwe uba ugikeneye. Abakire ntibagendera ku mahirwe, bafata ingamba. Ingamba zikazana intsinzi, wowe wita amahirwe. Ariko nyamara si amahirwe, ahubwo ni ikomatanyirizo ry'ingamba zashyizwe mu bikorwa. Amahirwe ategerezwa n'abakene. Iyo ukora cyane nta mahirwe ukenera. Icya gatatu, gutakaza amafaranga ku bintu ushaka ariko udakeneye. Iteka iyo uguze ikintu udakeneye, hari umuntu uba ubyaje umusaruro amarangamutima yawe, bikarangira utakaje amafaranga yawe waruhiye. Abakene n'abakiriya beza. Amakompanyi yamamaza ibi bintu arabizi cyane. Niyo mpamvu amakompanyi akomeye yishyura ibyamamara ukunda kugira ngo byambare imyenda ihenze. Nurangiza wowe uyifuze, birangira uyiguze. Nurangiza ushyire kuri Instagram wongere ubamamarize ku buntu binjiza andi menshi. Umuntu aguma ari umukene kuko gukura ukennye hari icyuho biba byaragusizemo, ku buryo na dutyo utangiye kwinjiza utumarira mu gushaka kuziba cya cyuho wakuranye. Icya kane, kutamenya amafaranga wakoresheje mu cyumweru gishize, mu kwezi cyangwa umwaka. Ku isegonda amafaranga ageze kuri konti yawe utangira kuyakoresha. Umukene wese avuga ko nta mafaranga afite, ariko nyamara umubajije aho amafaranga ye yagiye ntiyahakubwira. Utekereza ko kubarura amafaranga uko asohotse bigoye? Gukena biragoye kurusha. Subiza amaso inyuma ureba amafaranga utakaza ku bintu udakeneye. Ayo mafaranga yakagombye kujya mu bindi bintu bikwinjiriza andi cyangwa ukayazigama. Abakene bazi kubaho kudufaranga duke cyane. Niyo mpamvu iyo bayabonye yose bayamara bakisanga n'undi bafite twa tundi duke bari basanganywe, nk'aho hari uzaza kuyabatwara. Mu gihe cyose amafaranga winjiza ahura n'ayo usohora, ni gute ubuzima bwawe bwahinduka? Fata icyemezo cyo gukurikirana aho ifaranga ryawe ryose rigiye. Iyo niyo ntambwe ya mbere kuganisha ku bukire. Icya gatanu, gufata imyenda uzishyura amafaranga utarabona. Imyenda ni ubucakara bw'uyu munsi. Umunsi ufashe umwenda, ikigo kiwuguhaye ubuhindutse umucakara wacyo kugeza igihe wishyuriye. Rekeraho gushaka ibintu aka kanya kandi utabifitiye ubushobozi. Itoze kwihangana no gutekereza ugura ibintu ufitiye ubushobozi. Niba mbere yo kugura ikintu ubanza gutekereza kabiri, ni uko icyo kintu ugiye kugura nta bushobozi ugifitiye. Kugura no gufata imyenda
ni indwara igumiza benshi mu bukene gushaka kwerekana kukize. Biratangaje ukuntu benshi babiteguye gukora ibishoboka byose kugira ngo bemeze bagenzi babo. Kuki ushaka gukoresha ubukwe buhenze kandi ayo mafaranga wayakoresha utemberana n'umuryango wawe? Kuki wumva ko wagura telefone nshya nyamara iyo ufite ikora neza? Kuki wumva ko wabyara kuko bagenzi bawe bose bafite abana? Abantu turabibone, ntituba dushaka kugaragara nk'aho turi munsi y'abandi. Nyamara iki nicyo kigumiza benshi mu bukene bw'iteka, kuko iki kugira umukire kitandukanye cyane no gushaka kwemeza abantu. Uru ni uruziga rudashira, ni ukwizengurukaho ubuzima bwawe bwose bikarangira utavuye aho uri nta naho ugeze. Icya karindwi, kugira ikintu kimwe kikwinjiriza amafaranga. Aha niho bamwe batangira bakwibaza bati, akazi mfite ko nakubwa ko kantwara umwanya wose, ni gute nshobora gukora kandi? Kubakene uburyo bwo kwinjiza amafaranga bazi ni bumwe gusa, gukora akazi. Ariko nkuko twabisobanuye, ntago gukorera undi byagukiza. Ibi ni ukubera ko haba hari amafaranga ntarenga ugomba kwinjiza iyo ukorera undi muntu, ariko kandi nta masaha utarenza ukora. Ikindi uhuye n'impanuka ukamara ameza n'udakora, bivuze ko n'amafaranga ahagarara kwinjira. Uko ugira byinshi bikwinjiriza, niko ubukene bugenda bwo kujya kure. Ubushakashatsi bwerekanye ko 65% by'abamiliyoneri bafite nibura ibintu bitatu bibinjiriza amafaranga, 45% bakagira ibintu bine bibinjiriza amafaranga, naho 29% bakagira ibintu bitanu cyangwa birenze bibinjiriza amafaranga. Abakene binjiza amafaranga gusa iyo bari gukora. Ibi ntacyo bivuze, ayo waba winjiza yose uko yabangana kose, niba winjiza ari uko wakoze, ubukene buracyari hafi yawe. Niba udashobora kwinjiza usinziriye, ntabwo uzigera ukira. Icyamunani, gutakaza amafaranga n'igihe mu kwishimisha. Abakire n'abakene bagira amasaha angana. Niba uri mu myaka 30 ukaba ugikennye, nuko wapfushije ubusa imyaka yawe, urashaka gukira. Amasaha yawe menshi y'umunsi yamara uhanga. Ibi bishatse kuvuga ko kunguka ubundi bumenyi, guhanga amayeri mashya yo kwinjiza amafaranga, gushaka inshuti nshya, gabanya umwanya wishimishamo, uwusimbuza ibikungura ubumenyi n'ibindi. Birumvikana ko bizabanza kukugora, ariko uko uzagenda ubimenyera bizahinduka ubuzima bwawe bwa buri munsi. Niba ugikennye, ntabwo ukwiriye gupfusha igihe cyawe ubusa. Igihe nicyo kintu cyonyine cy'agaciro ufite. Icyacyenda, gutekereza by'igihe gito. Ibyakaya mvugo ngo nta myaka 100 wipfusha ubusa igihe, ubitewe n'iyi myumvire idahwitse yo kumva ko ugomba kubaho neza uyu munsi kuko ejo utahazi. Ibi byangiza ubuzima bw'abasanzwe n'ubundi bakennye, kuko n'ubundi nta mukire utekereza gutya. Imodoka wafatiye umwenda kugura itagaciro umunsi ku munsi, nyamara uyishyura warengejeho inyungu zikuba umunsi ku wundi utinze kwishyura. Agaciro k'imodoka kagabanya uko 63% mu gihe cy'imyaka 5. Ibi bishatse kuvuga ko uri gutakaza amafaranga buri mwaka. Icyacumi, kutiga gushora imari no kudashaka guhinduka. Niba udafite ubumenyi bw'amafaranga kubera icyo utamara umwanya wiga uko akora, ibi birumvikana ko bitakorwa n'umuntu wiyemera wumva ko byose abizi. Abantu benshi bibwira ko bazi uko amafaranga akora kuko babonye abandi bayakoresha. Ibintu byose ukeneye kumenya ku mafaranga birahari kandi ku buntu. Uyu munsi hari ibintu byinshi kandi wakwigira kuri interinete, ubuzima bwawe bugahinduka ukava ku rwego rumwe ukagera ku rundi. Ariko ibi ntibibuza ko benshi iyi interinete bayimara birebera ibyamamare. Amahirwe yahawe buri muntu wese ufite ubushake bwo guhindura ubuzima bwe. Ntutinye impinduka, zikoresha ahubwo ugere ku cyo wifuza. Icya 11, gukoresha amafaranga ukizera ko hari asigaye uzazigama cyangwa uzashora. Nk'uko ubushakashatsi bwabigaragaje, abantu 2/3 babaho ku buryo bwa nyakabyizi cyangwa gutungwa na yinjiye. Iyo umukire umwishyuye, amafaranga yacamo ibice bitatu. Igice kimwe kirashorwa, ikindi gice kikajya mu kwizigama, ubundi asigaye akaba ari yakoresha. Naho umukene apfa guhembwa yamaze gukora urutonde rw'iby'amafaranga yagiye kuyakoresha, akayamara yose mu gihe gito ugereranyije n'icyo yayakoreyemo. 57% by'abavutse mu kinyajana cya 2021, ubushakashatsi bwerekanye ko amafaranga yabo bayakoresha cyane kubera ibyo babonye kuri interinete. Iyo ubonye ibyamamare byasohokeye mu birwa n'ahandi hantu heza ku isi, bigutera kumva ko nawe ubishatse. Nyamara icyo benshi batazi ni uko abenshi baba bari kwamamaza,
abandi bagiye mu kazi bitandukanye cyane n'uko watekereza ko bagiye kwishimisha gusa. Icya 12, kwishyura imisoro myinshi. Iyo ufite akazi, uri umukozi w'ikigo runaka, umusoro wawe wishyurwa mbere y'uko ufata amafaranga yawe. Aya kandi yiyongeraho TVA cyangwa umusoro ku nyongera gaciro wishyura buri uko ugiye kugura igicuruzwa. Mu gihe ibigo by'ubucuruzi cyangwa sosiyete zibanza zigakurama yakoreshejwe, hanyuma zigasora umusoro ku nyungu isigaye. Icya 13, imibereho mibi. Itabi, inzoga, indaya n'ibindi. Ibi ngibi usibye kuba bisohora amafaranga mu mufuka wawe, binangiza ubuzima bwawe, bikakwicira ejo hazaza. Bitoza ubwonko bwawe guhora bukurikirana umunezero w'agahe gato, nyamara wiyibagije ko n'ejo uzakenera kubaho. Icya 14, gushaka amafaranga byoroshye kandi vuba. Gushora by'igihe kirekire, kwihangana no gutegereza ni imyumvire idakorwa n'abakene. Umwanya bagafashe biga uburyo umuntu yubaka ubukire yitonze, bawumara biga mu buryo bakwinjiza amafaranga mu buryo bworoshye kandi vuba, rimwe na rimwe bunanyuranyije n'amategeko nko gucuruza ibiyobyabwenge n'ibindi. Nyamara izi ni inzozi batazigera bakabya, kuko gukira bifata igihe. Turi mu kinyejana h'umwana w'imyaka 16 ufite konti ya Instagram ahinduka umumiliyoneri. Ntiwagagombye guta umwanya wawe ushaka kwinjiza amafaranga mu buryo butemewe n'amategeko, kandi ushobora no kuhatakariza ubuzima bwawe. Cya 15, gukena ni amahitamo. Kuguma witekereza nk'umuntu udashoboye, udakwiriye ibyiza cyangwa se ukennye, nibyo bitumye uguma mu bukene. Abantu bafite make kuyo ufite babashije kwikura mu bukene. Nibyo koko ibihe urimo biragoye, yewe uranababaye kurusha abandi. Ariko se urateganya kubikoraho iki? Kwicara ugategereza umucunguzi, cyangwa gufata iya mbere ukayobora ubuzima bwawe mu cyerekezo wifuza ko bujyamo? Ntabwo wahisemo aho wavukiye, ababyeyi bakubyaye, cyangwa se aho wakuriye, ariko ni wowe uhitamo aho inkuru y'ubuzima bwawe izarangirira. Bill Gates niwe wavuze ngo, niba waravutse ukennye si amakosa yawe, ariko n'upfa ukennye ayo ni amakosa yawe. Niba hari icyo nawe waba uzi gituma abantu baguma mu bukene utabonyemo hano, gishyira muri komantere cyangwa ikindi gitekerezo cyose waba ufite, maze tugumye tuganire. Wakoze kugera ku musozo w'iyi video. Ahasigaye Imana ikurinde. Ibiganiro byacu ni ubutaha.